nsoje nanone ikaze cyane kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu mu miryango imwe n'imwe habamo amahane, ariko akaba atari ya kamere umuntu yigirira. Hari ukuntu umuntu avuka agira umutima mwiza, yitonda, aca bugufi, ibi bintu byose bikamuhurira. Uyu muntu aba ari umuntu mwiza pe. Undi akavuka ari wa wundi ufite amaraso yo kwiyemera, amaraso nyine birumvikana bajya bavuga ngo utemeye nta wundi wamwemera. Ariko nyine hari abantu bagira icyo kintu barakivukanye, nta kintu wakora, cyangwa se akagira amahane yandi ku rwego rwo hejuru yarayavukanye, uyu nta kintu ushobora kumukorera. Nyine ni kamere ye, niko yavutse, kandi ntago kamere se kudakurwa na reka, ariko uyu nta kintu wamukorera. Abo hagira impinduka ziba bya bindi byabinjiriye bikabarekura, ni abantu babikorewe, wenda ari bakuru, ubizi neza ko babikorewe. Wenda aba bantu banyanyagiza ibintu mu rugo ahantu kugira ngo abantu bo mu rugo rwo bakumvikana. Hari abantu bavuga bati uriya muryango uko tuwubona, ubwumvikane ufite, guhuza ufite, urukundo ufitanye, kumvikana ufitanye, ibi bintu bikomeje ntago bitaye ngo bazabirataho. Ariko kubera umushiha, kubera ishyari abantu tugira, ugasanga nibyo bibaye ikibazo. Ahangaha rero ugasanga abanyanyagije wenda nk'ibintu mu rugo, cyangwa se bamwe bakabatega, cyangwa se nk'umuturanyi, cyangwa se undi muntu agaha umwana wawe akantu, noneho ukajya ugira ngo ni urukundo, kumbe ka kantu amuhaye afite ibintu amuhayemo. Kuko umuntu ashobora nko kuguha ikintu, wenda ashobora kuguha nk'ikintu cyo kurya cyangwa se ikintu runaka, ntakwice, ahubwo ibintu agushyizemo bikaba ari byo bizakwicira ubuzima, bikwica gake gakeya. Ni hahandi usanga abana b'abakobwa babaterereje urwangaro, uruzerero, bamwe bakabyara inda zitateganijwe, abana b'abasore bakajya mu biyobyabwenge, ibintu nk'ibyo ari imyuka mibi. Ntabwo ababijyamo bose ari ukuvuga ko ni imyuka mibi, oya rwose, hari ubwo baba bafite n'ubundi burara, cyangwa se no kubura ababyeyi. Uretse ko abana bose ababyeyi bataba hafi, ntabwo ariko bitwara gutyo, ya biterwa. Ariko iki kintu kibaho cyane, ugasanga ushobora kurwana n'umuvandimwe hafi kwicana, kubera ko yicaye ku ntebe wicaragaho. Ngukana kanyicariye ku ntebe, ngukana kanyweshereje igikombe, ugasanga murarwanye, bibaye bibi cyane nyine kubera iyo myuka baboheramo. Ibi ngibi rero hari uburyo butandukanye ushobora gukoresha. Niba ubona bahumanye, wenda abo mu muryango bahumanye, mufata igihe cyo kwihumanura. Mwarangiza ujya mu murima wahateye ibishyimbo, haba biriya bigufiya cyangwa se biriya birebire twita mushingiriro, ugaca imisogwe itatu. Imisogwe ni navuga ko imisogwe ndayisobanura gute, kuko mbizi neza hari abantu bari bangamirwe n'iri jambo umusogwe, hari umuntu utakumva icyo ari cyo, birumvikana. Mbona se basi imiteja iyi ngiyi turya ari mibisi. Imisogwe nyine niyo, ariko yo irimo ibishyimbo bizaba bizuma bigagera igihe bakabitonora cyangwa se bakabihura bagakuramo ibishyimbo. Naho imiteja yo ni iyi ngiyi nyine turya itarazamo ibishyimbo, ikiri mibisi. Ni iyi mu cyongereza yitwa fresh beans, ntago ariyo ndi kuvuga, oya, ni iyi misogwe nyine ivamo ibishyimbo, misogwe cyangwa se ikavamo amashaza cyangwa se ikavamo n'ibindi bintu, n'ibindi soya n'ibindi bitandukanye. Niyo misogwe rero, iriya misogwe uyica ari itatu, ni iy'ibishyimbo gusa, ntago ari ikindi kimera. Warangiza ukayegeranya ari itatu, irimo turiya dushyimbo. Byiza guca iy'uruneke itaruma, iyo yumye ushobora kuyegeranya turiya dushyimbo tukavamo, kandi tuno dushyimbo nta na kamwe kari buvemo. Ukoresha rero iy'umuhondo cyangwa se ikiri icyatsi kibisi irimo ibishyimbo bikomeye, ariko ubona itaragera igihe cyo kwitonora, hanyuma ukayizirikisha akadodo k'umweru. Uko uri kuzirika iyi misogwe y'ibi bishyimbo, wongera wegeranye umuryango wawe, umuryango iyo wegeranye ntawe uwumeneramo, wongere usengere guhuza hagati yanyu, kumvikana, gukundana, gusengera umugozi umwe, ukure ubunebwe mu rugo rwawe, imyuka mibi izana ubunebwe mu rugo.
ugasanga umwana ashobora kwirirwa mu rugo ntakize n'imyanda mu rugo, icyo kintu gisenye mu rugo rwawe. Hanyuma iyo usoje kuzirika ino misogwe uko ari itatu nta n'umwe uvuyemo, ukagenda ukayirambika ahantu ushaka mu rugo, hanyuma ugafata nibura gahunda y'iminsi nk'itatu. Ntabwo ari ngombwa kwiyiriza, ariko uri gusenga wegeranya umuryango wawe, uri kubona uri gutandukana, kandi bikore hakiri kare, bikora ukibimenya ko hari imbaraga zabinjiranye. Wibikora abana bararangije kugenda kuva mu rugo, wibikora mbese ibintu byararangije kuba bitangira hakiri kare, kandi Uwiteka ajya tubera amaso. Rimwe na rimwe hari ibintu utuntu tujya twijijisha mu rugo ugasanga tubyaye ikintu kinini. Hanyuma rero iyo usoje wenda nk'iyo minsi itatu utwo duteje ushobora kuturekera aho ngaho nta kibazo, ubuzima bugakomeza. Biragoye ko bongera kubinjirira ko bibone cyangwa kubasukamo iyo myuka yabo uko biboneye ngo bibahire. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.